Radio umwe umunsi kwa gatandatu tariki 16 z'ukwezi kwa 12 mwaka wa 2023. Kwa twinjiye mu studio za radio umwe n'umuntu tumanuka twerekeza mu karere k'ibiyaga bigari aho duhita twerekeza mu karere k'imirwano nk'uko mwabibonye kuri titre Faci atumye igihuru kibyara igihunyira. Abanyarwanda nyarwanda akazi nk'uko twabwiye tubabwira tuti ziriya ntambara za RDF za Paul Kagame nabariya ba imperialiste bandi bafatanyije noneho mwabonye ko nyuma yaho Faci yirukaniye EAC n'umujinya mwinshi cyane nk'uko mubyuka muri uka ibujumbura ubwo Felix yatonganyaga uriya munyakenya wari uyoboye iriya uriya mutwe w'ingabo wa EAC mbwira ati naje mfite misiyo yo kuza kurwanya izi ngabo za 23 ba RDF none mwageza no ahubwo murimo muraciringa bigaragara ko bari bafatanyije ntabwo bihishiye nyuma y'icyumweru kimwe Felix abasezereye ingabo I Nairobi bashinze umutwe ngo bise AFC Alliance Fleuve Congo ibi bishatse kuvuga iki bigaragara ko umuntu bita Ruto abanyakenya birukanywe bari batangiye kurya ku mari ya Congo bariya bose mwemo mubona yaba Kenya yaba Uganda yaba mwemo mu Rwanda n'abantu bose mu mitwe yabo bari bafite capital mondiale di Corta Irubaya bariya bose nta kintu mu gushaka uretse kubona ko bashaka guca mu Congo mu bice bakaba rero bakoze cya kintu nk'icyo bakoze muri cya gihe muri za 90 muri ibuka ubwo perezida Kabila Pierre yirukanaga bariya bakabare abanyarwanda birukana ikinshasa mwabonye ko bahise bagaruka n'undi nabo bashinga ikindi kintu kindi bahise bashinga ikindi kintu kindi cya RCD kugira ngo bagaruke mu ntambara mukabona ko rero mu by'ukuri kuko twamara kumenya tubabwira tuti iyi gahunda ni gahunda ndende y'abampatsi b'ibihugu turimo tubibe ku bintu bimeze nta na kimwe twibeshyeho bohereje yase iza ifite gahunda offensive ariko mu by'ukuri bo baje kuza kugira ngo nibagera kuri tere bahite bahindura gahunda noneho babakinge cyangwa bakigikire mu 23 ba RDF ari nabyo byanabaye noneho ahubwo Faci akira truva aho yatumye agira ngo n'inshuti babaye abanzi ariko Faci yabigiyemo neza ashobora kubikina neza diplomasi yo mu rwego hejuru cyane kugeza yirukanye EAC igomba gutaha mu mujinya mwinshi rero nta no kwihangana ukwezi bahise bashinga umutwe bigaragara ko bashaka kugira ngo iriya zina rya RDF 23 ryo rive mu nzira bakita ikindi kintu noneho icyo kintu kisigare giteza umutekano muke muri Congo kibuzemo n'amatora cyangwa iki bakaba bagiye bagashaka uriya mukabiriste bita Colonel Nanga kwese turabizi ko ahora I Kigali ibyo turabizi no mu misozi yabaga I Kigali turabizi Colonel Nanga ni umuntu wa Kabila ibyo turabizi kuba akora umuntu wa Kigali bakabaye n'umutwe wa makanika turiwane wa makanika naye ngo bashaka kwinjizamo ariko bariya bo nta ngufu bafite mu by'ukuri no kugira ngo bagire iyo etiketi yo kuvuga ngo n'abanyamurenge barimo ariko ibyo turabizi kubera ko nta mbaraga bafite ariko ibi byose bimeze gute ibi byose ni imipango ya Baruto Museveni Kagame kugira ngo barebe ko iriya zina rya M23 ryo ryava mu nzira bakagira ikindi kintu kije guteza umutekano muke muri Congo ibi bishatse kuvuga iki Banyarwanda kazi EAC yirukankanywe irirukanywe no mu kimwaro cyishi cyane mwabonye ibibunda bari barazanye mwabonye ibintu byose bari barazanye ariko bageze hariya babagambanye ariko byo ntago byaciye intege umuntu bitafaci yakomeje mu diplomasi mu rwego hejuru cyane ko ubona ko nk'igihugu cy'Uburusiya n'Ubushinwa cyo cyavuze ko kizaba muri iriya ntambara ko bizagenda kose ariko tukaba dufite n'ingabo za SADC zirimo zizamuka ese yaba ari yasashaka kugira ngo ikingire ikibaba Kagame arebe ukuntu azasohokamo hariya byitwa ikindi kintu ibyo nabyo tuzabireba kuko turimo turi mu mazina tukavuga tuti ok SADC irazamutse turimo turavuga South Africa tukavuga Tanzania tukavuga na Angola ese Museveni azahangana na South Africa umuntu bita se Ruto nawe mashaka na South Africa na Tanzania
ibi byose ndabereka ko mu by'ukuri ka kamasa kazaza ica kazivukamo Kagame muri gahunda ndende cyane ategura arashaka icyo twakwita ko ari nk'intambara y'akarere bigaragara ko hashobora kuzaba intambara ihuje East bishaka kuvuga South Sudan Kenya Uganda na mu Rwanda against SADC SADC n'uvuga ihugura byose ariko byo tukaba tubibona ko mu by'ukuri ari intambara ahubwo igiye gutangira ibyose turimo tubabwira ngo agahuru bw'imbwa kabonye umunyutsi kandi ibi byose niyo mpamvu no kuri titre nababwiye nti Faci atumye igihuru kibyara igihunyira ibyari bihijwe byose no ku Karubanda usubiye kumwe bwe muhura kuri radio umwe mwari mu bizi twari babwiye kuko twababwiye gahunda zose za Paul Kagame n'aba imperialiste na ziriya mafia zindi zishaka kuzatwika karere mu nyungu z'aba imperialiste nabo n'abana babo kuko nta kindi bose baba bashaka uretse kwinjira muri Congo ngo barebe ko bayimucamo ibice ubundi bayivome bayivomera ubusa ibyo mu by'ukuri tujya tubabwira ngo nkuko umucuranzi bita Alpha Blondy yavuze ati les ennemis de l'Afrique ce sont les Africains navuze mbibabwira nti abanyafurika abaperezida kuri aba imperialiste murabazi murabareba mukababona nibo batumye Afurika imeze kuriya nibo batumye Afurika mubona idatera imbere nibo batumye Afurika ihura na intambara zidashira n'aba bakozi baba imperialiste abo twita ba tipo tipo bo mu kinyejana cya 21 ba tipo tipo mu kinyejana cya 21 izi ntambara na mwebona ko nyine twarabibabwiye nta gushobora gutwika inzu ngo uhishe umwotsi nta n'icyumweru bamaze bageze abanyakenya n'abagande bayirukanwe muri Congo bahise bashyigikira bashinga ikindi kintu kije kuza gusimbura RDF 23 ariko mu by'ukuri urumva ko ni kava y'ukavaringa biriya byose mu by'ukuri ko izi ntambara nka mbona ko ntacyo bizahinduraho kuko ntacyo bizahinduraho ko uburyo bari babitegura ubona ko Congo yaragambaniwe Faci yaragambaniwe ariko umuntu witwa Faci akaba yakomeje kurwana mu rugamba rukomeye ibi byose barimo gushaka gukora no kugira ngo Congo idakora amatora aciye mu mucyo noneho umuntu witwa Felix akaba yagira indi myaka manda y'imyaka ine kugira ngo asige igihugu agitereje ibyo tukabona ko ari ba imperialiste bakorana ba Kagame ba Museveni n'abantu bitabaruto barimo gushaka gutobera Faci ngo amatora ataba bateze izo ntambara noneho bagize imana igihugu cyacikamo ibice noneho bakiba mu buryo bwo bashaka ariko ibyo byose ntabwo nk'uko bizakunda kuko abakongomani barahagurutse buri icyo bashaka gukora turimo turakireba no kugira ngo bafatemwe mu bakongomani bitongera kwitwa ko u Rwanda ruri muri ziriya ntambara noneho byitwe ko ari abakongomani batandukanye bahurijwe muri biriya ariko ndakeka ko this time bitazakunda kubera ko hari byinshi cyane byahindutse Congo bari bazi yarahindutse abarideri bafite n'abarideri bakoze diplomasi ihagije cyane kandi isobanutse ibi byose nkaba ngaruka nkavuga ngo abanyarwanda abanyarwandakazi mwarabibwiye kuri radio y'ubumwe nta kintu twibeshye imigambi y'umwijima y'aba Kagame bariya ba Ruto ba Museveni n'aba imperialiste na za mafia bakorana mu gutya cyangwa kwiba umutungo wa Afurika ibi byose mwarabibwiye kuri radio y'ubumwe n'andi maradiyo dukoraho ibiganiro twari dufite amakuru mbere y'igihe tubereka ko izi ntambara mwabonaga za nonsense za Kagame ngo abatutsi muri Congo kwari gushaka kubamarisha kugira ngo ahubwo abone igituma yinjira muri ziriya ntambara none ibyo yarabibuze icyo bagiye gukora bagarutse kiwazi nta cyagihe Kabila Peri yabirukanaga ikinshasa murabyo uko bagutse bagahita bashinga RCD n'ubu rero yasiri yirukanywe bahise bashinga AFC ibi byo mu kukwereka ko mu by'ukuri gahunda yose yo kudistabiliza Congo aba Jueli bari mu mukino barigaragaje murababonye ariko ntago bibatunguye kubera ko kwari twari babwiye kuko abo bakorera ni bamwe ba imperialiste ziriya mafia ziyogosha Afurika ni bamwe ntago bajye bahinduka ariko tubabwira ko izi ntambara uko bizagenda kose ntabwo bazazitsinda gusa banyarwanda nyarwandakazi dukomeje kureba ko intambara zirimo kugenda zipanga fight the seminar manuri twara bikomeye cyane abasirikare barimo bagenda begera mu karere k'imirwano ibidege biraho ngaho birimo birashyushya za moteri ntabwo bitaho ngaho SADC nayo turimo turabibona ko hari movement zirimo ziba z'ibikoresho bigenda bizamuka agatangaho ikibaya cya kibumba nacyo abasirikare n'ibikoresho bagenda bihagira kandi urugamba rwa kibumba hariya nirwo ruzadetermina aho intambara irimo kwerekeza hagiye kuba urugamba rw'injyana muntu aho amaraso y'abana b'abanyarwanda agiye kumeneka
mukazamenya ko mwagize abayobozi babaye abayobozi gito babajyanye mu ntambara nakwita ko ari izabo kugira ngo bakire of course abana bapfa n'aba Rwanda ariko dukurikije ukuntu Kongo irimo kwitegura n'inshuti zayo iyi ntambara izaba ikomeye cyane ya ntambara kandi twababwiraga mwagira ngo ni ibikino mutangire kubona ko itangiye ijwi nibwo nabwiraga nti iyi ntambara itangiye gufata shape ubu nibwo mugiye kubona ya ntambara bavugaga ariko ikibazo mfite Kagame izi ntambara agiye kwinjiramo aritayari Museveni aritayari Ruto aritayari mu kinyejana cya 2021 bashaka guca mu kundi bice kuko sinkeka ko Abarusiya bazabakundira sinkeka ko Abashinwa bazabakundira sinkeka ko South Africa na Tanzania bazabakundira kigiye kubaho ni intambara y'amaraso ariko zo inka nkeka ko mu by'ukuri Banyarwanda Banyarwandakazi ibi ni ibihe nakoje mbabwira ngo birakomeye ibi ni ibihe nakomeje mbabwira uko ibintu bimeze abantu bakavuga ngo nayo nayiki ariko ibi byose nk'uko nabibabwiye igihuru kibyaye igihunyira umuntu bitafaci bose akomeje kuba kwinjira mu kadeyi abakubitira hakoropye kugeza ubwo no kwihisha bitagishoboka bigiye ku karubanda ibi byose tukaba tubona ko ari ibintu bikomeye cyane ari nayo mpamvu nkunda kubabwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza ubona ko bagiye kwinjiza akarere kose mu ntambara ariko ibi byose nkaba nkeka ko hejuru y'ubusambo no gukoreshwa n'aba imperialiste n'izi mafia international baba kubana mu kwima imitungo y'abanyafurika nkaba nkeka ko buri munyarwanda wese azishyura nushaka kuvuga ngo ni bene wacu cyangwa ni ba anko ni ba ki ni barimo kuzirwana ariko nzakubwira ngo buri munyarwanda wese aho ari azishyura kuri ino fagitire muceceka ariko ejo nimutangira gutikurana hariya mu kibaya cya kibumba amasasa agatangira kwambuka hakuno izo sikoyi zikabasura i Kigali bariya abajenerali bazavuga umunsi ziriya CH4B zabasuye i Kigali bariya abadepite n'abasenateri bazavuga banyarwanda mugumye mucece intambara bagiye kubinjiza ntabwo muzi uburemere bwabo ibi byose turabibona ibi byose turabibona ariko icyo nabamenyesha ubukana buri hari ubukana bw'intambara igiye ko banyarwanda aho uri hose uzayumva uretse kwicisha abana b'abanyarwanda gusa nta kindi bagiye gukora no kwicisha akarere kandi bazasigira akarere ikibazo igihe kirekire rero tugaho tukavuga tuti murebe mu Rwanda ubukene ukuntu bumeze abantu baricwa n'inzara ubukene bumaze abantu beriki amafaranga yose bayashoye muri ziriya ntambara amadeni ni menshi cyane abantu bakibona ibyo kurya bihagije bishoye mu nga bagize gute hejuru y'ubukene ariko mu by'ukuri umyeyi tugoye bashaka kwigira muri ziriya ntambara ashimishe aba imperialiste baba mukoresha twese tubizi ko nyuma y'ibi byose nibyo yakoreye bazabitwara aya mafaranga yo mu gatsiko igihe baza batagifite power batagifite ubutegetsi bazatwara biliyoni za Mobutu zagiye biliyoni za Kadafi zagiye biliyoni za Saddam Hussein zagiye bariya bose baragukoresha ukabirunda ukabirunda igihe kikagera igice kigize cyo kugenda ya mitungo yose barayi freezinga bene bariya ba imperialiste bakagabana imyanya Afurika twebwe twishwe n'inzara tukazigira twishyura ya myenda wa munyagitugu aba yarafashe amafaranga yose agatwara banyarwanda banyarwandakazi rero nkaba mvuga ngo turimo turinjira mu minsi mikuru ya Christmas na New Year na Noheli ariko turamenye ko turimo twinjira no mu gihe bikomeye by'intambara karundu rigiye kuba noneho tugiye kuzareba imbwa n'umugabo ariko iyi ntambara abakomeje kuyirebera nyamara hari igihe muzatereka ibisheshu mwasheshe kubera yuko hari igihe muzisoma mwasanda kuko izi ntambara n'ubukana zizaba ziriho buri munyarwanda wese zizamugeraho ako ikibabaje ni uko bizabitewe natwe twiyemeje kuba abakozi b'aba imperialiste twiyemeza kuba abakozi b'aba matriho ako kazi ubona Kagame yahisemo yahisemo kureka akarere ahisemo kureka kuko nk'abanyarwanda bakaba bagiye kwisanga muri situasiyo kandi ikigaragara cyo izi turete ibintu byarenze amazi yarenze inkombe ikigaragara cyo ni intambara igiye gutangira abanyarwanda abanyarwandakazi komeze murebere ariko nkeka ko abatugumya kwitandukanya n'agatsiko iki ni igihe kize kwitandukanya n'agatsiko si no nyuma y'ibi byose hazaba urubanza murakoze rero mwe kumwe nanjye Francois mutuye mu buyobozi bwa radiyo ubumwe dukomeze dukurikirane ibirimo bikurikirana dutegereze twese turabizi ko ari filimi isigaye gusa ubundi rukambikana ubundi tukareba imbwa n'umugabo hagati y'abapatriyoti barimo kurwanira gakondo
n'abakozi baba mpatsibihugu ariho tuvuga RDF M23 n'abafatanyabikorwa bayo ba EAC ibyo tukatuvuga ko rero tuzayibonesha amaso nkuko nabibabwiraga ntacyo mwigeze mubura ku makuru yose uko byaga bimeze ibi byose birimo biba twarabiberetse ababwira ngo ngo wende ibikingo hari igihe mukabya noneho ngibi murabibona ya RDF 23 igarutse noneho mu isura ya AFC Alliance Brave Congo ariko ibi byose ntacyo bizahinduraho umwanzi n'umwe ntagihinduka n'uwo wa undi ushaka kudistabiliza Congo ushaka kudistabiliza Afrika aho nkeka ko abanyafrika bagiye guhaguruka bakarwanya bariya ba imperialiste bafatanyije na za mafia ziba ubutunzi bwa Afrika murakoze rero mwe kumenyanye fansa mutuye mu mwuka n'ubuzima bwa radio umwe kandi tukomeza no kubifuriza iminsi mikuru ya Christmas na bonane kandi mwitonde kandi mukomeze kwamagana iki kibi tugiye kuza twese tubona umugozi